Reka nkwifuriza amahoro y'Imana wowe turi kuba kuri Dolphinimus TV. Mushimire ko warakoze subscribe cyangwa se ko warahisemo kugira udukurikira ukurikira ibyo dushyiraho. Uyu munsi tugiye kubagezaho ibisobanuro by'izina Angelique. Turabagezaho n'ibiranga abantu bitwa aba Angelique. Angelique ni izina rihabwa abana b'abakobwa, rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikigereki. Iri zina risobanura intumwa muri rusange cyangwa se ufite imico igereranywa n'iya marayika. Ba Angelique rero ni abakobwa baba ari beza. Ba Angelique baritetesha, bazi kwiyitaho kandi baba bumva ko ubareba asanisha imico yabo n'ubwiza bwabo n'ibisobanuro by'iri zina. Angelique akunda kwisanzura no kwigenga, yanga umuntu umushyiraho igitutu. Ubuzima bwe ahora yirinda icyamuhungabanya. Angelique akunda umurimo. Angelique kandi agira umutima woroshye. Angelique ashimishwa kandi akababazwa n'utuntu dutoya. Abantu bitwa ba Angelique ni abantu bakunda kubahiriza igihe. Angelique akunda kujya mu birori kandi akaba yumva buri gihe yaba ari kumwe n'inshuti ze. Mu rukundo arihangana kuko imico ye y'ubudakemwa imeze nk'iya marayika nk'uko izina rye risobanura. Angelique twabonye ko umuntu ufite aho ahuriye na marayika cyangwa se nk'uko twabibonye bisobanura intumwa mu rurimi rw'Ikigereki. Turabashimira ko mwemeye kubana natwe. Turabasaba gukora subscribe niba mutarazikora. Niba ushaka ko hari izina twagusobanurira, jyaho hasi muri comment munsi y'iyi nkuru ushyireho comment y'izina ushaka ko tuzasobanura cyangwa se ushyireho n'ubundi bwunganizi cyangwa se ikindi gitekerezo cyangwa ikindi kintu waba wifuza ko tuzakugezaho. Murakoze, mwari kumwe na Nsabimana.